Hello guys, mumeze mute, mumeze mute? Ni umuhungu wanyu Left Hand ugarutse. Ubu nanone tugarutse muri mining ya Interlink Network. Ego, abayikora, abayikurikirana ku mbuga zayo murabizi, mining igeze ahantu heza kandi yatangiye ejo bundi mu kwa gatatu. Ni mining imeze neza, bantu mutarayitangira babwira yuko mugomba kuyitangira kuko ifite intumbero nyinshi, abayitangiye namwe mugakomerezaho. Amakuru mashya mbazaniye rero ni uko ubu kano kanya ba bantu mwamayiningaga coin zanyu zigatwarwa, ubu ngubu bazanye poromosiyo cyangwa amahirwe y'uko ugarutse ukamayininga, ugakomeza ukamayininga, za coin bageraho bakazigusubiza. Ego, iyo niyo update ihari ya mbere. Ego, bivuze ko wa wundi bari baratwariye za coin zawe, ubu ngubu kano kanya ushobora kuza ukamayininga inshuro runaka, za coin zikagenda zigaruka gake gake uko umayininga gutyo gutyo. Bidakuyeho ko nusiba kumayininga batazongera bagatwara kwa kundi babigenzaga. Nugaruka ukamayininga inshuro zose, za coin zizagumaho. Yego. Noneho indi nkuru nshyashya ni uko bagiye halving nyine, halving murabizi ni ugucamo kabiri coin zamayiningwaga. Niba mayiningaga 20 zihita ziba 10, niba mayiningaga zingahe, kugira ngo bitume coin ihenda cyangwa izamura agaciro kayo nyine ibura. Yego. Bantu rero mwari mwaracitse intege yuko mwabuze coin zanyu, uko ugenda umayininga buri munsi bagenda bazigusubiza gake gakeya. Bivuze ko umayininze ukwezi, ukwezi umayininga nyine za coin zawe zose ziba zagarutse kare. Yego. Rero abantu mutarayitangira biroroshye, we uranyandikira kuri nimero mba nashyize kuri screen, ubundi ngufashe kuyinjiramo, ni ibintu byoroshye, urumva? Njye ndi na ambassador wayo murabibona, njye mfite badge, dore reka nze nyibereke. Badge dore ngiyi, njye bampaye badge, ndi umu influencer nyine, ndi ambasaderi, yego. Mwebwe rero muze munyerekere kuri nimero muri aho kuri screen, ubundi namwe mbashyiremo mayininge, kandi n'abantu baba bashaka kuba ambasaderi namwe nabafasha, nkabafasha mukaba ambasaderi ba Interlink. Interlink murabizi ko intumbero zayo ari ukuzana ifaranga rizajya rikoreshwa hishyurwa kuri interineti. Ni crypto izajya ibafasha abantu kwishyura, ejo bundi basohoye Visa card murabizi. Ubwo rero ibintu mubishyire ku murongo, muyimayininge, ubundi dutegereze icyo umushinga uzatugaragariza. Sawa, ubwo ikibazo uza kugira unyandikire kuri video, kuri nimero yo kuri screen yawe, sorry, ubundi wibuke no gukanda subscribe kugira ngo ntukagire iki update n'imwe igucika kuri Interlink. Sawa, ubwo tuzahure muri video y'ubutaha. Ciao ciao.